kubera ko nta muntu nari mfite ukubaza ngo urihe noneho amasaha yo kujya kuryama yabaga ageze ugasanga nyine ni njye wihaye nyine abantu bari aho ngaho baranyandikira agati batandukanye ariko deza kuki utishimira ko waba warabonye uryama imbere akantu ko kuryama imbere Shateza wikomere ku mitima yacu please uzabantu bakeneye kubyuka imbere y'abantu n'ukuri kw'Imana impamvu ndirinze kwinjira mu rugo oya ntabwo turi bwinjire mu rugo rwawe turi kuvuga muri rusange wenda n'uko muri rusange wasanze wubatse impamvu nanze kwinjirayo nuko hariyo ibintu bitanga ese umugabo wagukunze atari uko warangije amashuri atari uko wenda uri mwiza cyane akagukunda just akagukura aho wari uri mu cyaro hepfo ndashaka kuvuga akakucaza i Kigali akakucaza mu nzu ukogera muri dushe y'amazi yo hejuru yego uko ni ukuri ntabwo nyine ni uko kumuvuga ngiye kumuvuga bifata umwanya oya nibyo njye kuba nabivuga ko umugabo wanjye ari imfura ni ikintu nyine ntashobora urumva hari abo wenda abandi bababaniye nabi ntabwo ari ngombwa kuza kubivuga hano gusa ko ubukobwa mu buzima busanzwe buraryoha ariko twakwinjira no mu bugore iyo wahuye n'umugabo mubi ubaho neza wahura n'umugabo mubi ukabaho ufite amaganya Deza reka wenda tureke gutinda kuri ibyo ngibyo kubera ko wenda twumvishe kandi ni byiza cyane wanakoze cyane kuba watunyurijemo nk'umuntu wubatse turabizi neza ko urugo wese ushatse gushaka se cyangwa wese wumva oya pati none se ndashaka gushaka Imana ntago irama ntabwo irampa uwo mugisha nimpa uwo mugisha wo gushaka nzabahamagara mbabwira ati Desange rya jambo yavuze finali naryumvise ariko noneho Deza ni byiza kuba warubatse noneho rero ndagira ngo nkubaze wenda na Pasi nayo icyo kibazo araza kukidusubiza inshuti z'iki gihe urazivuga wiki iki gihe tugezemo uyu mwaka turi inyuma ese byagenze bite ni ubukene bwateye abantu barashonje mufite inzara bimeze bite njyewe njya ngira ubwoba simbizi njyewe bituma menyana n'umuntu rimwe yananye mfite nkagenda mfite ubwoba ese simbizi habayemo ikintu cyo gutakaza icyizere mu nshuti kandi biba byaragiye bituruka ku bantu bamwe na bamwe bitewe n'inshuti umuntu aba yaragiye ahurana gusa inama nakugira umuntu uwo ari we wese si ibintu by'inshuti nyinshi abakobwa nitwe tugira amadega yo kugira inshuti nyinshi byatari dukunze kugira inshuti nyinshi ahantu hose wahakura inshuti ariko ikintu kiba gihari habaho ko umuntu aba afite ubwoba umuntu aba yibaza ese Deza none se ikibazo kijyanye n'abagabo bajya guca abagore babo inyuma ngo ni uko wenda batanyara ibyo ubivuga wiki hanyuma se wabaga ugiye gushaka umugore wataramutetse ariko se mwuka gihora na izo test umwemuretse gato tubanze tugaruke ubundi iki kiganiro umuntu umwe ugikora neza akavuga ibintu mu mazina yabo tuzatumira umubyeyi Macrodi aza no kuri kwibanza turadufasha ariko ikibazo gihari ni kimwe oya reka mureka mukenge ubu tuvuga yuko mujya kubana mujya igihe cyo kubana hatarabaye baka agatestera ntabwo nabugize bwo kwanga ko wenda dutesite cyangwa nyine ko wenda duhura atayakora ubukwe eyoke mwaratestinze oya twebwe mwebwe urumva ko mwari abasirimu cyane kudatestinga noneho ntabwo ari ubusimu ntabwo ari ubusirimu pe ubwo suri wanjye ubu ngubu bisigaye bingaru Uh-huh.
Ni ngarupe. Akora yawe no nambo wowe wenyine Cyetse n'ugenda ukabwira mama akamutwita akanamukubyarira ukanamurema kwasi. Dore ni bya ndavugaga none se ubundi reka mbanze nkubaze. Ubundi kuki kibazo bagishyira ku mugore kuki ushaka gusanga ari n'umugabo atazi? Kuba yashaka amazi se. Ngwari umugabo utazi gushaka amazi. Ese byo nibyo. Uzi depressive kishitaje. Nako tugaragara ariko niko bimeze mbese utazaza ni kurerekana niko umusarambara ubari gentle pe cyaza yewe tuvuga ati n'ahandi hose n'umwe wagera ugasanga ni check dapend oya pasari nijye ahubwo wowe uraryama ukicura utazi cyakoye kubera ko wasanzwe nakuryamye yasinzireje ari no kugona ni biro yakunaniye ararambika kumeze nk'uwikoreye konti niyo depression okay none se nicyo utekereza ko gishobora gutuma nyine abagabo se bajyanze cyangwa umugore ashaka kujya hanze oya umugabo ujya hanze n'ubundi abasanzwe bajya hanze n'indege nabugabo b'umurimo Nandese ni uzi kuzajya gucitinga umugore wawe. Erega bazukora ibyo ukora mbere kugira ngo ushike. Erega nago uravuga ati kanuze. Erega ntago cheatinga. Kubaka no kujya muri bariya tandukanye. Rimwe na rimwe tujye tuvugira nabo. Kubaka uko byameze kose arakwihanganira. Akoshamadia. Hari ibintu tuza. Akaravuga ati nuko utankora bibi. Tubikoye gute kugira ngo nishike. Ya ahubwo ikintu nemera ni communication. Ahubwo no ushaka no gusanga n'umugabo ariko no ushaka gusanga n'ikibazo cyari ku mugore kiri no ku mugabo. Ya kiri no ku mugabo please wa mugore yiga kubwira umugabo wawe umubwira uti rero sheri ibi ni byananiye. Hanyuma rero noneho sobanura ukuntu ibyo bindi wabimenye. Hanyuma yamenye ko ari na nziza gutese. Ndabyumva kuyireba. Ah none se yagushaka kureba nawe ukagwa. Ariko ikishimisha nako cyo kigushimisha bayi. Ese pasi gutse. Ikigo nziza wona. Kuki mbanuka bakoze. Yegora. Kuki tabanuka. Iko hano mu nziza. Eh. Urabirebuka nako byabyiza. Ese nge wote nsanze atari byiza. Ko atari byiza. Ende kuna abanyarwanda kazi twigize abantu kugira ngo uje kumva ikintu neza ruko nyine ubanza kwerekana ko utakize. Yegora. Kandi urakizura nacyumvura nagisobanukira.
Icyo nicyo kitwica. Ah, avuga ikintu mu kanwa kacyo. Cyakoza umugabo nyine yambwira ko tugerageza hano abanza amazi nese pe. Wabimenye ute ko ari keza. Aja no kurangiza agahita abikubwira ati rega si wowe wa mbere twuduhuye. Oya aho ngaho yaba mbabaje. Na none. Ajuta n'ubundi mba narakundanye nawe nzi na nzi ko nyine ntakundanye nakiri mu nda please. Ago mba narakundanye nawe tudatinze kubireka wenda. Ariko nyine si ngombwa ko abibyukiriza. Reka umuntu anagukosore tudatinze ku bintu ikinyejana turimo ntabwo ari ikinyejana cyo kubaza umuntu ngo ukoze uko wayiguye kubera ko uyu mwana hari abagabo bari bagira jaluzi cyangwa se okay bafuha ya nugufuha sorry bafuha cyangwa tudatinze mu magambo reka nibarize Desange ijambo rimwe ubundi twite turangiza. Desange wicaranye n'umugabo wawe, umugabo wawe mwicaranye ugafata telefone sorry muri kwenda ku mugabo wawe ariko muvuga barakobwa barashinyitse bameze oya no umugabo turi kuvuga ni ukubera ko twagiriwe amahirwe kuba twaganire n'umuntu ufite urugo rwe. Abakobwa bari hano ikintu cya mbere tubanza no kubabwira by the way inshuti za fake zose ni mu gatebo murebe mu bantu muri kumwe nabo. Wa muntu uri gukubaza ese umugabo wasaza ryari? Akufite umugabo w'umwana n'umwana. Ego mago. Wambo wa umugabo wari kukureba ashaka azagushinyikira cyangwa ashaka azagukubita. Oya umva kandi. Sha aho n'umugabo wa. Oh n'umugabo wakakuguriye. Sha nike umva pesa. Ni wa muntu umufite utahuboroke. Benshi nawe boroke n'amazi. Abantu muri broke. N'abatari bajyayo. Bajeyo aba bari shuti zanje rero uyu munsi uricaye akakanya wicaranye n'umugabo wawe ubonye telefone arayakiriye arayifunguye asomye message usanze iturutse ku mukobwa mu nzira ni umushuti wawe message umwe gatushere n'utandukana n'uwo mugore umbire tuvukana wagifatana y'umugabo none hari wa ufite iyo telefone aramubwira ati Sheri nubu utari kumwe n'uwo mugore uze kumutandukana nawe wenda agiye mu cyumba se like cyangwa arasohotse agiye mu gasiporo ntimujyanye wabyakira ute cyane arabizi neza ari no kwivugira ngo ari n'inshuti yawe wowe yapfuye ahagaze ntabwo first of all abakobwa n'abakira abagabo babandi ngo mwapfuye muhagaze ako se buretse widutuka oya no nibyo rega no utari babeshi babigendera hari n'igihe umwanditsi utazi ko afite umugore oya no abeshi bababizi pasi hanze aha abakobwa bafite ikibazo cy'uko batari gushaka abagabo babo bashaka abagabo babandi impamvu yumva wowe niba ashaka gusenyera uwo mugabo runaka cyangwa umugore runaka we afite amahirwe angana gute ko namushyira muri urwo rugo nawe atazamu ushaka gusanga atanakeneye no kujya mu rugo sibyo kandi umugabo ari kuri 6 oya icyo ngicyo cyo noneho gukundana n'umuntu ngo azakugure telefone ibyo byo ni babandi ni bya bindi ni bya bindi aho umuntu iyo telefone igura miliyoni 6 at least wanagize n'ubwenge bwo gutekereza icyo ushaka gukoramo afazari nibura ngo telefone wari na chip cyane niyo mpamvu nakubwiye ngo abakobwa benshi bafite depresiyo bitewe n'uko bashaka iPhone 16 bashaka aho bifotoza bashaka yo gukoresha ikibuno ariko rero ntitukajye duhisha ibintu nuko kuri oya ariko basi nibura njye njya mbwira abantu why usohoka wumva uri budepande ko abantu bagomba kukugurira please nibura mujye munaniyuba sibyo oya ariko pasi uzi ko naje gusanga abakobwa b'ubu barimo abakiriye usohotse my dear nibura uri bwigarurire uri bugiye gutegereza basohokana akumva ko nimba asohokanye na Desange arumva ko Desange ari uri bwishyure wenyine no ntago iyi si niko imeze nyine nizo zanshuti za fake turi kuvuga babandi bakeneye kurya gusa wagira ngo wanyu ntimurye pasi rero reka tubasirimure wajya ngo wanyu wanyu oya no niko bimeze
ari kwagudedeza hari umuntu utakwifuza ko dezanje nimbazanye ibihumbi ijana bicyura abicyura sibyo ariko at least ushobora gusanga niba niyo yaba ari wowe ushobora kuba wazanya amafaranga utazi ko ari bugere mu bihumbi ijana sibyo ushobora kuba wari ufite nk'ibihumbi 60 n'urugero wenda utekereza aya mafaranga turi babiri ntabwo ari burenge 60,000 ugasanga ageze mu bihumbi ijana sibyo bigenda gute bigenda gute ugiye kwishyura no uhangayika ukajya no kwikopesha kuri MTN ukanahamagara n'abantu ariko juste nyine urebera aho ba bakobwa batari abana beza ntanavuge ati okay reka shyireho vanti no uzi se pasi buri abana ya pasi atahita avuga ngo reka dezanje ni iki kandi noneho agenda Ushabure nacyo none se nawe ishyuye 200,000 wani kopesha jo na magabandwa gufasha kwishyura kandi wenda yari yicanye amafaranga ya saving ya tuma ya bill iri bworo yuko muyifatanya ikarangira akaratse uri yesi uri anani kintu abariho maze ejo nditwagiye no kurya bazana bill y'ibihumbi ijana ananirwa no kuyishyura ndena ari kopesha ye ararivuga kandi nayo yayarije kandi nda basa no inshuti z'ubuzira cyane uvuze inshuti ziciriri cyane ikanika ni za nshuti zumva neza no yuko dezanje nakena nta kibazo oya kamubwire se nshuti yanjye ari abantu n'urugero ngiye kwitamo kandi byambaye yewe subize ko ni nasubitse nyuma anyway yahumbura iyo post nasohoka njyanumva nshaka kugira ubwo hari abantu baciriritse bari mu byaro icyo navuze ugasanga babwiye nko ndi muntu ngo ariko kugura umukobwa w'ikigali umugore w'ikigali shaciti ngo umugabo we uciye inyuma ngo usigaye wayisohokanye hariya nyine jiste nuko jiste nyine nicyo cya kintu tugira abakobwa hari ikintu dukwiye gukora kugira ngo at least burya n'umuhungu wajya kugutereka uburyo bwose yabagutereka hari akantu yavuze reka nkubwire dezanje akantu yavuze kuriya mukobwa wagiye agasaba icupa ry'amazi akanywa nuko ariko babikora umukobwa aragenda yaba afite ibihumbi 20 akicara nimba icupa ry'amazi ryawe rigura 20 ararinywa kugeza igihe azabonera uza kumubaza izina aho ngaho rero akumva akumva nimba na dezanje ahicaye akumva ni nako kuntu agiye ameze sibyo rero turashaka kubwira wenda abakobwa bafite imyumvire iciriritse cyangwa se abakobwa bumva ko abakobwa nabo batagomba gutera imbere ntabwo ari byiza ahubwo nimba usohokanye dezanje agusohokanye genda mupisure namenye ubwenge rega ni kigali se ko turi kigali twese turabizi dushaka gusohoka ryarazamutse so means ko at least tujye tugira umutima reka dusoze dushimire dezanje yakoze cyane anyway yitwa dezanje hanyuma ushaka kumukurikirana aho wajya kuri TV show agira ibiganiro byiza yagira ibiganiro byiza kuri dezanje TV show ibindi nini nani vigire ama platform ye TikTok ni Calendars Bay ibaze ko ni kundi warahinduye ni Calendars Bay ah ni Calendars Bay YouTube being dezanje TV show akantu k'umuganga ntabwo kari ngombwa aradukora murakoze cyane mwarimu ukurikiye ikiganiro nawe utaha bayi kandi mwakoze kubera ibintu mwavugishije cyane na nayazi mwakoze gukurikirana ikiganiro 2x21990 nakagaruka nawe ubutaha wakora subscribe kuri channel ya Oda Passy for more TV shows bye Fenty wakoze cyane Fenty I love you we love you Fenty mwakoze cyane abo Passy na Fenty byibuze izaba yeah actually kumunwa this is OG yeah kumunwa nisize Fenty Beauty yeah byatari ni keza anyway bye tukaba turangumaje